Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, indamukanyo y'amahoro niyo Nyagasani Yezu yambwiye kukugezaho. Buri gihe uko tugiye kuganira tujye tumenya ko tuganira mu rukundo n'amahoro bya Nyagasani Yezu. Niwe waduhuje rero, niyo mpamvu kumushimira ari ngombwa. Uyu munsi rero jye nawe tugiye kumushimira nk'abana b'ibitambambuga. Tugiye kumusaba kwiyoroshya nk'ibitambambuga. Tugiye no kumushimira uburyo yadushoboje kwiyoroshya aho twabishoboye, tuwamushimire, kandi n'intambwe twifuza kugeraho nayo tuyimusabe, yiteguye kuyiduteza. Uyu munsi w'isengesho rero tugiye gusenga twifashishije Zaburi 131 mu dukubona 130. Ikaba ari Zaburi ivuga kwiyoroshya nk'ibitambambuga. Igitambambuga ni umwana ugifite ubwiza bw'Imana, umwana utaranduzwa n'iby'isi, umwana wa wundi bita igisekeramwanzi, umwanga utamwanga ntacyo biba bimubwiye, umwana ufite ubwiza bw'Imana, ufite urukundo rwuzuye rw'Imana, umwana utaranduzwa n'iby'isi. Tugiye rero kumusaba kutugira abana b'ibitambambuga, kuko tuzi neza ko mu minwa y'ibitambambuga ariho Imana yizigamiye ikuzo ryayo. Ubonye twakamubereye ibitambambuga, akaba yarabitse ikuzo rye mu minwa yacu. Muvandimwe mugenzi ugana mu ijuru, turifuza ko b'ibitambambuga, turifuza kuba nk'abana batoya kugira ngo tuzabe abaragwa b'ubwami bw'ijuru, ariko biradusaba imbaraga nyine zikomeye. Uyu munsi rero jye nawe tugiye guca bugufi maze dusenge twifatanyije n'iri sengesho ry'uyu munsi rya Zaburi nyine rivuga kwiyoroshya nk'ibitambambuga, ariko kandi tunifuza koko kuba nk'abana b'ibitambambuga. Nyagasani Yezu aradukunda kandi araturinze. Iyo hataba kubwe tuba twarashize. Niyo mpamvu rero iyo tumusaba kuba nk'ibitambambuga, ahanini tuba twifuza kutava muri we, kutava mu bwiza bwe, kwibera mu gituza cye. Nyagasani Yezu, duhe kwibera mu gituza cyawe, duhe kwigumira mu munyenga w'urukundo rwawe, ariho duhora dushyuhiye, ariho duhora turangamiye, ariho duhora twishimiye. Yezu urakoze kuri mu ruhande rwacu twebwe abagukunda, kandi nanjye nzagerageza kukugezaho abenshi uko mbishoboye, kuko uri umwami mwiza. Urakoze Yezu mwiza. Ni jyewe umumararungu Marie Louise uhora gutakambira kandi gusaba amahoro muri byose. Shimirwa Nyagasani Yesu.
Uhoraho, umutima wanjye ntacyo wakwiratana, n'amaso yanjye ntacyo arangamiye. Ntabwo ndarikiye ubukuru cyangwa ibintu by'agatangaza bindenze, ahubwo umutima wanjye uratuje kandi uriyoroheje nk'umwana w'igitambambuga mu gituza cya nyina. Isiraheli, wiringire Uhoraho kuva ubu n'iteka ryose. Amena. Nyagasani Yezu, wowe mwami wanjye, ndagushimira mukunzi, kuko wanyitoreye ukampa ubwenge bwo kukumenya. Ndagushimira mukunzi wanjye, ubuzima bwanjye bwakiriwe ituro ry'ishimwe. Ubutorwe bwawe mwari bumeze nk'ubukungu ashyinguwe neza. Mwari wagize amahirwe akabugwa. Mwari yatanga ibyatunze byose kugira ngo abugure. Shimira Imana. Nyagasani Mana yacu, turagushimiye kubw'urukundo dukunda, turagushimiye kubw'imbaraga waduhaye, turagushimiye kubw'uko waduhaye kubona. Tugushimiye rero ibyiza byose watugiriye, tugushimiye urukundo rukomeye wadukunze twebwe abana bawe. Uyu munsi rero tuje imbere yawe Nyagasani Yezu, twifuza kuba ibitambambuga, turifuza kuba nk'abana b'ibitambambuga. Wowe wenyine waravuze uti hahirwa abafite umutima nk'uw'abana bato kuko aribo bazinjira mu bwami bw'ijuru.
ukuri waratubwiye ngo niba dushaka kuba bakuru mu isi twigire batoya, tumere nk'abana batoya. Nyamara biratugora kubera ko ikuzo ry'isi rihora riduhagazemo, turashaka gukuzwa, turashaka kubahwa. Yezu mwiza, wewe watweretse yuko mu isi bishoboka ko umuntu yabaho mu butungane butagira amakemwa, ukabitwerekera ku bana b'ibitambambuga. Ndakwinginze kugira ngo tubabarire ibicumuro bituma tujya kure yawe, tukava muri bwa butambambuga maze tukaba babi. Tugirire impuhwe kandi utubabarire kubw'ibicumuro twagiye dukora bitewe no gushaka ikuzo ry'isi, bitewe no kuvuga ko tuzi ubwenge maze tukaba twajya kure yawe. Tugirire impuhwe Nyagasani Yezu, tugirire impuhwe kuko uri umubyeyi w'impuhwe zose kandi ukaba Imana itanga ihumure ryuzuye. Nyagasani Yezu rero, uyu munsi twebwe abagenzi bagana mu ijuru tuje duciye bugufi imbere yawe, turagusabye twiyoroheje cyane ngo uduhe umutima nk'uw'ibitambambuga, uduhe umutima woroshya, umutima udakururana iby'isi, umutima utagira ibyinshi wihambiriyeho, umutima wirekuye rwose wijugunye mu biganza byawe nk'uko umwana mutoya yijugunya mu biganza by'ababyeyi be. Umwana mutoya ntahangayika kubera ko abazi ko ababyeyi bari bubikore. Umwana mutoya ntarakara kubera yuko aba atumva icyatuma arakara. Umwana mutoya ahora aseka, agasekera ndetse n'umwanzi we tukamwita igisekeramwanzi. Twebwe rero kubera ko twitwa ko duciye akenge, ntabwo tukibasha guseka. Isi yadusize ubukana n'ubumara bwayo, ntiduseka rwose, turijemye mu maso, dukambije agahanga. Urukundo rwarakonje mu mitima ya benshi kubera kwikunda, kubera kwikanyiza. Yezu mwiza rero, natwe turi mu bafashwe batyo. Iyo ndwara ntabwo yadusize, niyo mpamvu tuje imbere yawe tuje gusaba imbabazi ngo umutima wacu uhe koroshya no gutuza. Haleluya! Maze tukubera abana b'inkoramutima. Uhoraho mutegetsi w'ijuru n'isi, nanjye nyemera nsenge nk'umuririmbyi wa zaburi y'uyu munsi wavuze ati umutima wanjye ntacyo wakwiratana, n'amaso yanjye ntacyo arangamiye, ntabwo ndarikiye ubukuru cyangwa ibintu by'agatangaza bindenze. Ngo ahubwo roho yanjye ndayituje, ituze nezerwe, roho yanjye ndimo nk'uko umwana aba wakikiwe na nyina. Jya uhora wizeye Nyagasani w'Isiraheli, ko urubona iteka ryose. Nyagasani tuza roho yanjye iruhande rwawe mu mahoro. Nyagasani, umutima wanjye ntacyo wakwiratira kibaho, n'amaso yanjye ntacyo arangamiye, ntabwira sinimiriye imbere cyangwa kwirarira ku bidashoboka. Nyagasani tuza roho yanjye iruhande rwawe mu mahoro. Nyagasani, Nyagasani, Nyagasani Mana, uhoraho mutegetsi w'ijuru n'isi, Yezu mwana w'ikinege w'Imana, Roho mutagatifu muhoza, turi imbere y'ubutatu butagatifu.
aho niho duhorezwa amarira yose twaririye mu isi, aho niho duhererwa akarijana yacu tukayirigataho mu gihe dutegereje ikuzo ryawe. Mana butatu butagatifu, duciye bugufi imbere yawe, duciye bugufi imbere yawe, tuje kugusaba imbabazi z'aho tutitwaye neza mu butambambuga waduhaye, maze tukabaho tubabaza abandi, tukabakomeretsa, maze tukajya tubona turi babi kandi ntidushake no kwikosora. Tubabarire Nyagasani, Nyagasani tubabarire, Kristo tubabarire, Nyagasani tubabarire, Mana butatu butagatifu tubabarire. Tubabarire aho twagiye twitwara nabi, tubabarire aho twikuye mu butambambuga, tukikura mu byiza nk'uko abakurambere bacu, ababyeyi bacu Adamu na Eva bikuye mu bwiza, bakiyambura batyo ubutambambuga, maze bakabona ko bari bambaye ubusa. Igihe bari ibitambambuga ntibajyaga babona ko bambaye ubusa, ariko kwikura mu butambambuga byatumye babona ko bambaye ubusa, maze batangira gushakisha icyo bakwambara. Tubabarire rero aho dushaka kwicira inzira, tubabarire aho tuguhemukira tukubabaza, tubabarire Nyagasani, tubabarire kandi wakirire isengesho tuguturanye umutima uciye bugufi, umutima umenetse. Tubabarire wemereye ko dukomeza kubarirwa mu mubare w'abana bawe mu rugaga rw'intore zawe. Tubabarire utwakire nubwo turi babi, ariko ngera utwambike ubutambambuga, ubuziranenge twahoranye kuva kera tukiri batoya, maze tukaza kubukurwamo n'icyaha. Tubabarire Nyagasani, Mana butatu butagatifu tubabarire. Bavandimwe bagenzi tugana mu ijuru, twese turifuza kuzajya mu ijuru koko nk'uko turiganayo. Akaba ariyo mpamvu uyu munsi twasabiye abafite umutima w'igitambambuga, ni ukuvuga innocence. Bwa butambambuga aribwo innocence, twese turifuza kugira iyo innocence mu cyongereza, cyangwa innocent, to be innocent ni mu cyongereza, kuba innocent cyangwa se kugira innocence ni mu gifaransa, hanyuma mu kinyarwanda ni kugira umutima nk'uw'igitambambuga. Turabishaka ariko biratugoye. Uyu munsi rero ngiye kugufasha kumva ubutambambuga Nyagasani adushakaho ni ubuhe. Ndagufasha rero kubwumva kugira ngo utavaho uvuga uti ngewe ndi igitambambuga kandi wenda utari cyo, cyangwa se sindi cyo kandi wenda uri cyo. Reka dusome Zaburi ya mbere, maze twumve uwo ari we Nyagasani yishimira, areba akavuga ati umwana wanjye kuko uri igitambambuga.
hahirwa umuntu udakurikira inama y'abagiranabi, akirinda inzira y'abanyabyaha, kandi ntiyicarane n'abaneguranyi, ahubwo agahimbazwa n'amategeko y'Uhoraho, akayazirikana umunsi n'ijoro. Uwo muntu ameze nk'igiti cyatewe iruhande rw'umugezi, kikera imbuto uko igihe kigeze, kandi amababi yacyo ntagire ubwo arabirana. Uwo muntu ibyo akora byose biramuhira. Uyu ni uhirwa rero, hahirwa udakurikira inama y'abagiranabi, kandi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, kandi ntiyicare mu nteko y'abaneguranyi. Zaburi ya 15 nayo iratubwira amagambo yunganira ayo ngayo maze kukubwira, ikavuga ngo ninde unogeye Imana? Uhoraho ninde ukwiriye kwinjira mu ngoro yawe ngo ature ku musozi wawe mutagatifu? Ni umuntu utajorwa mu mibereho ye, agakurikiza ubutabera kandi akavugisha ukuri ku mutima we. Ni umuntu utabunza akarimi, ntagirire abandi nabi cyangwa ngo yihe gusebya mugenzi we. Uwo muntu arebana agasuzuguro uwigize ruvumwa, maze akubaha abatinya Uhoraho. Icyo yarahiriye naho cyamugwa nabi, ntabwo yivuguruza. Iyo agurije undi ntamutegaho urwunguko, ntiyemera ruswa ngo arenganye utacumuye. Ugenza atyo wese azahora ari indatsimburwa. Muvandimwe, urabyumva, kandi nawe iyi Zaburi ya 15 ndetse n'iya mbere zikubereye umunzani ugupima kuri ya innocence cyangwa ku butambambuga bwawe. Urarebe rero niba byose koko ubyujuje, ariko ngenda kwifuriza kubyuzuza kugira ngo koko ube indakemwa mu maso y'Imana. Umuntu utajorwa mu mibereho ye, ni ukuvuga utagira ikintu agawaho mu mibereho ye, mbese akaba ari umuntu ufite umurongo ugororotse w'ubuzima, agakurikiza ubutabera kandi akavugisha ukuri k'umutima we. Kuvugisha ukuri k'umutima wawe rero ntago bivuga kuvuga ukuri mugenzi wawe ashaka. Oya, ukuri k'umutima wawe. Ukuri k'umutima wawe ni ukuvuga ngo vuga ibyo wumva biva mu mutima wawe, ntuvuge ibyo abandi bashaka kuvuga, nube icyo abandi bashaka kuba cyo, ahubwo wowe uba wowe kubera umutimanama wawe. Ibi rero bikaba bitubwira ko hari aho tugera ugasanga abantu baratubwira gushinja abandi ibinyoma kubera ko ari cyo bashaka. We vuga ukuri k'umutima wawe, icyo gihe uzinjira mu ngoro y'Uhoraho. Ni umuntu utabunza akarimi, cyangwa se wundi uticara mu nteko y'abaneguranye, ntagirire abandi nabi cyangwa ngo yihe gusebya mugenzi we. Kunegurana, gusebya mugenzi wawe, kuvuga abantu, mbese turabizi ukuntu bitworohera cyane. Ugasanga benshi abantu bicaye ahantu hamwe banegurana, bavuga runaka, bavugana runaka, bakava kuri uyu bakajya ku wundi. Iyo nteko y'abaneguranye ntabwo Nyagasani ayikunda, kuko iyo unegura mugenzi wawe burya uba unegura Imana yamuremye. Ubwo rero Nyagasani ntabwo abikunda. Abantu bakunda kwicara mu nteko y'abaneguranye, murabyirinde. Uwo muntu arebana agasuzuguro uwigize ruvumwa, maze akubaha abatinya Uhoraho. Kubaha abatinya Uhoraho ni ukubaha ijambo ry'Uhoraho n'abakozi b'Uhoraho. Hari igihe uvuga ngo ngewe ngo nkunda Uhoraho, ariko abakozi be ntacyo bambwiye. Ugahora unejejwe nuko wakumva ko umukozi w'Imana runaka yagize akaga runaka, wakumva ko padiri runaka yagize ibyago, ukumva uranezerewe, pasiteri runaka byamugendekeye gutyo, ukavuga uti awa, icyo gihe rero ntabwo uzinjira mu bwami bw'ijuru, kubera yuko udakunda abakozi b'Imana. Uwo muntu arebana agasuzuguro uwigize ruvumwa, maze akubaha abatinya Uhoraho. Abatinya Uhoraho ni abamukorera, ni abagerageza kumwamamaza hose. Abo batinya Uhoraho, abo ngabo babikora mu buryo bwo guceceka cyangwa se bwo kuvuga, ariko ukubahira buri wese icyo ari cyo, ubwo uzinjira mu bwami bw'ijuru.
iyo icyo yarahiriye naho cyamugwa nabi ntabwo yivuguruza. Turarahira kenshi mu isakaramento ry'abatisimu, turarahira ahantu hose amasakaramentu duhabwa tubanza kurahira, ariko twarangiza tukivuguruza ugasanga twaguye muri za ngeso mbi za kamere. Ubwo rero umuntu umeze gutyo ntabwo azinjira mu bwami bw'ijuru, ntabwo azinjira ku musozi mutagatifu w'Uhoraho. Iyo agurije undi ntamutegaho urwunguko, ntiyemere ruswa ngo arenganye utacumuye. Gutegaho umuntu urwunguko turabyumva. Ijambo ry'Imana mu byanditswe bitagatifu mu Isezerano Rishya ho baravuga ngo nuguriza umuntu ntugategereze ko anakwishyura. Ari urwo rwunguko ari no kugira ngo akwishyure, ibyo byose wibitegereza, ahubwo reba ku Mana yo izaguha rwa rwunguko wari utegereje kuri wa muntu. Ntiyemera ruswa ngo arenganye utacumuye, ugenza utyo wese azahora ari ndatsimburwa. Ngiki gituma rero twe duhora dutsimburwa ku rugamba, tugatsindwa. Ni ukuvuga gutsimburwa ni ugutsindwa, kuvanwa mu birindiro uba watsinzwe mu by'ukuri. Igituma dutsindwa rero ni uko tutari abangaba Imana ivuga. Niba rero twiyemeje kuguriza abandi tudategereje urwunguko, tukaba tutashaka kurya ruswa ngo turenganye abandi, tukaba tudashaka kuvuga amagambo mabi, tutajya mu nteko y'abaneguranye, aho turi abagenzi koko bagana mu ijuru kandi koko tuzarijyamo. Ushobora kuba uri umugenzi ugana mu ijuru rero, ariko ntuzarijyemo. Uwo nguwo rero utazarijyamo ni uwuhe? Muri Zaburi ya mbere baramuvuga ngo naho kubagira nabi si uko bigenda, bo bameze nk'umurama uhuhwa n'umuyaga. Ni ukuvuga guhuhwa n'umuyaga ni ugutsimburwa, mbese ntabwo uba uri ndatsimburwa, uba utsimburwa ahubwo n'ako ariko kose. Ngo nicyo gituma ku munsi w'urubanza batazegura umutwe, n'abanyabyaha ntibazajye mu iteraniro ry'intungane, kuko Uhoraho yita ku nzira y'intungane, naho inzira y'abagiranabi ikagusha ruhabo. Amena. Mugenzi ugana mu ijuru, mugenzi wanjye, muvandimwe, iyi nzira iganisha ruhabo ntukaba ariyo ujyamo. Guhaba ni ukuyoba. Iyi nzira rero iganisha mu kuyoba ntukayicemo, ahubwo icire mu nzira nziza irambuye. Wemere nubwo bigoye, biravunanye, biragoye, ariko wemere bikuvuna, ariko uzajya mu ijuru. Ntacyo byakumarira gutunga iby'isi yose ariko udafite ubugingo bw'iteka. Muvandimwe mwiza, emera bigutera isoni mu maso y'abantu, emera bikubihire uyu munsi, ariko ejo bizavemo ikamba ry'ubugingo twasezeranyijwe. Aho kugira ngo dutakaze ubugingo bitewe n'ubwoba bw'abantu, ubwoba bw'Abayahudi, bitewe se no gutitizwa n'uko batwanga. Dukwiriye kumenya yuko niba baranze umwami wacu natwe batazadukunda, ariko ibyo ntibizabe impamvu yo kudakomeza kumukorera ngo dutirimuke. Muvandimwe wanjye nkunda rero, komera kuri Yezu nawe agukomeyeho, murwanirire intambara ikomeye kuko wakurwanirira ibirenze ibyo utekereza. Yezu mwiza rero, singizwa ubu n'iteka ryose. Amena. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena.